mwiza kwakira abayobozi bacu. Tugiye kwakira Padiri Directeur atugezeho ijambo ry'umunsi yaduteguriye. Araza kwitsa ijambo rye atwakirira umushyitsi mukuru. Umushyitsi mukuru araza gusoza anasabira umugisha abateraniye hano bose. Nyakubahwa Padiri, ni karibu mutugezeho ijambo mwateguye kuri uyu munsi. Nyakubahwa Padiri, intumwa y'umwepiskopi hano muri iri shuri rya IPM no muri paruwasi ya Mukarange, banyakubahwa abasaseridoti bihaye Imana, abashinzwe inzego z'umutekano, abaturanyi, abanyeshuri, mbisa abanyeshuri ariko tuje mu cyo twita mu ndimi z'amahanga muri mudu turimo ubu ngubu, abize hano kera, abarezi, babyeyi, mwahesheje amasakaramentu, namwe bana mwahawe amasakaramentu by'umwihariko y'ibanze turimo kwizihiza mu minsi itari myinshi yose muyahawe, arimo batisimu, ukaristiya ndetse no gukomezwa mwahawe uyu munsi. Mwese abanyeshuri murererwa muri ishuri rya IPM, ndagira ngo mvuge akantu gato cyane ariko gakomeye kuri uyu munsi. Uyu munsi wa mutagatifu Yozefu waduteye ibyishimo kuko uza ari ngaruka mwaka nkuko byagarutsweho mu ntangiriro z'ibi birori. Uyu ni umwaka wa 38 iri shuri rishinzwe, kuko ryashinzwe mu 1987. Tugira amahirwe muri bino birori byacu, bamwe mu batemaga ibigunda baringaniza za fondasiyo kugira ngo iri shuri rizamuke, bamwe muri bo barahangaha, ndetse nabo nyagasani yahamagaye, abo bose turabasabira kugira ngo nyagasani akomeze abatuze heza, barimo na Padiri Gakumba Jean Baptiste twasabiye ku munsi w'ejo, nawe witabye Imana muri iyi minsi, ntabwo turamushyingura ariko tuzafata akanya tumusabire kandi tumuzirikane nk'abanyeshuri n'abarera mu ishuri rya IPM, kuko nawe yatanze umuganda ukomeye cyane nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, waje kuyobora iri shuri, n'abandi bose mwatanze umuganda kugira ngo iri shuri ribe rigeze ahangaha. Uyu mwanya w'isabukuru ya 38 ni umwanya wo kubashimira kandi tuzirikana umuganda mwagiye mutanga kugeza n'uyu munsi. Murabona ko harimo abajene baracyari bato ariko dufite icyizere, ntabwo IPM iracura, IPM iracyakomeje kubyarira igihugu, kubyarira kiliziya. Tukaba rero kuri uyu munsi wa Yozefu Mutagatifu, ijambo rikomeye tuba dufite ari ryo ngiri ryo gushimira by'umwihariko Imana, nk'uko bigaragara mu gihangano cy'indirimbo ya IPM, ni ishuri risenga Imana. Imana rero iza ku isonga kandi ikadushoboza, ahasigaye koko tukubahiriza ihame ryo kurera umunyeshuri umwana ushoboye kandi ushobotse. Ndetse twinjiye no muri mu nsanganyamatsiko dufite muri uyu mwaka twagendeyeho yihariye ijyanye n'uyu mwaka yo kugira umunyeshuri usukuye mu ishuri risukuye. Iyo ndangagaciro nayo twayigize iyacu, cyane cyane ko n'ubundi isuku ari isoko y'ubuzima. Tubashimiye mwese rero uko mwatubaye hafi uyu munsi mukuru wa Yozefu Mutagatifu ku itariki ya 18. Umuntu yakibaza impamvu byaguye kuri itariki ya 18, ariko hari impamvu zagiye zibaho. Ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa gatatu ni umunsi mukuru wa Mutagatifu Yozefu, ari nawe twizihiza. Yarahindutse, ntabwo twayizihije kuko ni itariki yaguye hagati mu bizamini, mu gihe twumvaga dufite n'intumbero yo kugira gutsinda neza amasomo,
kandi hatagize ikibangamira ikindi duteganya undi mwanya wihariye undi munsi Yozefu mutagatifu yizihirizwa ni tariki ya mbere y'ukwezi kwa gatanu hizihizwa mutagatifu Yozefu urugero rw'abakozi iyo minsi yombi ngaruka mwaka turayizihiza ariko itariki ya mbere kuko no mu yindi myaka tubigenza nabwo twarawizihije ariko twawizihije tudafite abatumirwa bangana nk'uko nguko kuko twawizihije tuzirikana umurimo w'ibanze twazirikanye mu nsanganyamatsiko twavanye mu by'abahanga bavuze yagiraga iti le travail anoblit l'homme aho umurimo uhesha agaciro ukozi buri wese rero yagiye asuzuma mu cyiciro cye umurimo agomba kugira ngo awunoze kurushaho ibyo byabaye kandi binyuze no mu mikino itandukanye yabereye ahangaha imikino guhera kuri ya mikino abana batangira bitoza kugeza mu yindi mikino inavuga ifite intambwe isumbyeho urugero harimo abantu barushanwaga mu gukina umukino ntekereza benshi bibagiwe umukino wa biye umukino wo gukina amakarita n'indi mikino ari mikino myinshi igeze bugufi kuri 22 iyo yose kugira ngo twongere turusheho dusabane ibyo byose byabaye ku munsi mukuru wa Yozefu mutagatifu urugero rw'abakozi umurimo rero wimirijwe imbere hano muri iri shuri ryacu kuko Yozefu yari umukozi kandi ikintu gikomeye yari umukozi ari umurinzi urugo uri mu mwana w'Imana natwe rero hano mu rugo rwacu Yesu Kristo ntabwo tubishidikanya arudatuye kana natwe tukamwemerera akarutura ndagira ngo rero nsoze mbashimira kuko mufite amaso muri hera ijisho mufite amatwi yo kumva murumva nyuma ya kino kiganiro ntabwo nshidikanya hari buze kubaho after party muri yo ngiye rero nubwo umuntu aza kuba free agasuhuza wataherukaga kandi akanongera kisanzura mu kurambagira iri shuri ryacu dukunda kandi rituba ku mutima munyemerere nshukiriza ahangaha ariko mwese nkomeza kubashimira urukundo mwadukunze kandi ibirori bikomeze bitugendekere neza nyagasa naze kubiduhera mu mugisha tuze gutuza dutege amatwi ijambo rya padiri uhagarariye umwepiskopi muri bino birori ndetse nanasoza aze kuduha umugisha turaba tugeze mu gihe cyo gusabana ariko binyuze mu mafunguro nayo aze guhita ayaduhera umugisha murakoze cyane mu gihe ahaguruka tumwakiriza amashyi menshi cyane murakoze